Muraho neza, nitwa Nsanzimfura Venant, ngarutse muri aka kanya kugira ngo twongere tuganire, twungurane inama ku bigendanye na business kandi dufashanye kugira ibitekerezo bifite icyerekezo ku bigendanye no kwiteza imbere dukoresheje ibikorwa remezo biri hafi yacu cyangwa se ibyo dushobora guhanga twebwe ubwacu. Mu by'ukuri rero mbanje kubasuhuza kubera yuko harashize iminsi tutagirana ikiganiro, nkaba nifuje yuko abantu bari mu Rwanda mu ntara zose ukarenye ndetse no muri buri karere birumvikana, uwo ari we wese mu nguni enye z'igihugu yarushaho kwishima akanezerwa kandi akamenya ko tumusuhuza cyane, tumutekereza cyane cyane ko dutekereza na business ye. Tuboneyeho n'umwanya nanone wo gusuhuza abatuye mu mujyi wa Kigali kapitali, kuko ni naho rwose hagaragara business nyinshi, tubabwira yuko twaje mu gisata cya digital marketing mu rwego rwo kugira ngo twamamaze ama business yose kandi dukoresheje icyo nakita tools cyangwa se uburyo bwose bushoboka kugira ngo habeho guteza imbere business, habeho kumenyekana, uwo ari we wese uri hirya no hino amenye ibikorwa ibi n'ibi bikorwa nande, bikorerwa hehe kandi byamugeraho gute. Mboneho n'umwanya wo gusuhuza abandi bari hirya no hino ku isi batandukanye, baba bari muri Afurika y'Iburasirazuba, baba bari muri Afurika hirya no hino, abari mu bihugu by'i Burayi, muri Amerika, muri Canada, Oceania, Australia n'ahandi hose, kugira ngo bose tubabwire serivisi zacu kandi twizeye yuko zibasha kubanogera. Muri akanya rero ngiye kubaganirira ku kinyamakuru cy'ubucuruzi cyangwa se business magazine. Icyo kinyamakuru cy'ubucuruzi agira ngo abantu bongere babimenye burya hagiye habaho ikinyamakuru ariko gitanga amakuru ku bigendanye n'ubucuruzi gusa. Ni ukuvuga rero iki kinyamakuru cyacu gifite izina Isoko Magazine, kikaba gikorera hano kuri murandasi kuri website yitwa www.isokomagazine.com. Ikinyamakuru rero gifasha abantu, ndavuga muri rusange abacuruzi bafite ibikorwa bifuza kumenyekanisha, ko buri muntu yafata icyo nakita success story cyangwa se ibikorwa byiza yagezeho cyangwa ibyo yifuza kumenyekanisha, tukabikoramo inkuru, tukabikoramo article, bityo article tukayipibriya kuri ikinyamakuru Isoko Magazine. Isoko Magazine ni iki kinyamakuru muri kureba imbere yanyu, twamara gupibriyaho iyo nkuru birumvikana abantu bakabasha kukireba, kuyireba bakabisoma bakamenya ibikorwa byawe ni ibihe, ukora ibiki, ukorera hehe, udushya twawe ni utuhe, ese urateganya iki kugira ngo urusheho kunoza serivisi, ese abakiriya ubakira gute n'ibindi n'ibindi. Ni muri urwo rwego rero iki cy'amakuru cyaje kugira ngo nanone kandi uriya mu bucuruzi abamo ubumenyi bwinshi rimwe na rimwe abantu baba batazi, hari abifuza gufungura za YouTube channel ugasanga ntabwo abizi, ibi byose hano birimo. Hari uba wifuza business plan runaka mu bikorwa muri mu gisata runaka yifuza gufunguramo business, ugasanga ntabwo azi kuyikora kandi nta niyo afite. Ahangaha ziriho kandi turanazifite, hano dushyiraho modeli twebwe katubwira tukayigukorera. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba utazi gukoresha imbuga runaka zirimo na za social media, ahangaha hari uburyo ufunguza konti z'ama website iyo ari yo yose, uburyo wishyura online iyo bibaye ngombwa ko wishyura ikintu online, yaba ari ukwishyura ikintu kiri digital cyangwa se kwishyura product runaka, n'uburyo bikoreshwa kugira ngo icyo waguze kikugereho, cyangwa se uramutse waguze ikintu ugasanga cyangiritse cyangwa se ntikimeze neza atari cyo wakomanze cyangwa se atari cyo waguze, ni gute noneho wakora icyo bita refund cyangwa se wagaruzwa amafaranga yawe. Aha ngaha hose harimo article zibisobanura. Akaba ariyo mpamvu twasaba yuko
abantu ikinyamakuru mwaza kugisura mukakireba gifite inkuru nyinshi cyane ndetse namwe mugashikariza kutubwira muti nyamuneka niki ngiki nimukibwire abantu nacyo bakimenye kuko ni ingirakamaro mu bucuruzi. Ibyo byose tubasha kubishyira kuri urubuga ariko by'umwihariko abantu dushyiraho cyangwa se company cyangwa se business runaka dushyiraho tugashyiraho inkuru zabo niba abandi baje bakatubwira bati nayo ndashaka ko mukora inkuru kuri business yanjye mukabasha kuyishyira angaho ku rubuga bityo abantu bakamenya nkora iki bityo bakabasha kungana bakagana ibikorwa byanjye. Ngaho rero ndumva muri kuyibona kandi muri kubikurikirana uru rubuga rwaje gushingwa nyuma yuko kwaje gutekereza ikintu cyakorwa kugira ngo mu mbuga zose dufite tubashe kuzihuriza hamwe zihinduke nk'uruziga rufasha umuntu gukora ibikorwa bye mu buryo bwiza kandi bushimishije. Ndabaha nk'urugero dufite website yitwa www.isokorigari.com. Ni website ibasha kugaragaza ibikorwa company n'amakuru yayo yose y'ingenzi yose tukayashyiraho ariko y'ibyo birangiye tubasha no kukwamamariza dukoreje noneho video. Icyo gihe twashyizeho website yitwa www.isokorigari.tv. Iyo ngiyo noneho uyamamaza ukoresheje video, ni ukuvuga ufata video ya business yawe noneho iyo video ukayiduha tukayipibriya kuri urwo rubuga www.isokorigari.tv. ariko nyamara nanone nyuma y'ibyo twaje gutekereza abandi bantu abashaka imirimo cyane kwa kundi usanga umuntu arashaka imirimo ariko rimwe na rimwe wenda ntazi no gukoresha izo mbuga nkoranyambaga ngo yandike kuri izo mbuga ziba zobe postingaho cyangwa se bapibiriyaho imirimo. Ariko turavuga tuti ni gute twakora urubuga noneho umuntu akora video avuga icyo yize icyo yashobora gukora akazi yifuza niyo yaba umukozi wo mu rugo niyo yaba umuntu uhereza aho bari kubaka niyo yaba umuntu ukora akazi gaciriritse n'ukora akazi gakomeye akagenda akareba umuntu umutiza smartphone ubundi agafata video agaragaza ibyo ashoboye n'ibyo na experience afite ahereye birumvikana ku mwirondoro we bwite ubundi iyo ako ka video akakaduha tukagashyira kuri urwo rubuga. Iyo urwo rubuga rero twarwise www.kazinikazi mu ijambo rimwe birumvikana kazinikazi.tv. ubwo rero izo mbuga zose ukareshatu ziza guherekezwa cyangwa se ziza gufungwa neza kugira ngo uruziga rwifunge n'iyi website noneho yo gutangaza icyo nakita ni nk'amakuru cyangwa se kubafasha kubagezaho amakuru iyo muri business kugira ba abantu bose bamamariza kuri ziriya mbuga kimwe ndetse n'urunguru bagire n'amakuru ahagije barushaho kunguka ibindi bitekerezo bityo ubu bucuruzi tubukore tubuzi ibibazo duhura nabyo tumenye ibyo ari byo kandi kubera kandi n'ikinyamakuru ukaba wanatubwira uti ndifuza ko n'iyi nkuru mwayishyiraho cyangwa se n'iki mwagikoraho kugira ngo abantu barusheho kujijuka. Ibi twabikoze nyuma yo kubona yuko cyane cyane mu Rwanda usanga abantu bifuza gukora ubucuruzi ariko ugasanga ntazi gufungura wenda social media kandi iyo social media arashaka kugira ngo ariyo azacururizaho akajya sharing ibintu bye ngo ni urugero rumwe cyangwa se yabikora ntamenye icyo bita username na password n'icyo bivuze n'uburyo agomba kubibika nk'ibanga nyako kubimenya ntabyibagirwe kugira ngo n'ubutaha nagaruka azabone uko yongera gufungura ya social media cyangwa urubuga runaka ari gukoresha. Ikindi twaje kubona twasanze abantu batazi kugura bakoresheje amakarite ya banki ugasanga umuntu arayifite yewe navuga ngo ni n'umusirimu arasobanutse ariko ntabwo abizi kuyikoresha cyangwa se agira ubwoba bwayo kubera ko ntabwo azi n'umutekano buryo ifite ntabwo azi iki byose ntasobanukiwe. Byose turavuga tuti rero kuko ari muri business birakwiye ko abantu tubasobanurira bityo bakanaduhamagara bakatubaza tukababwira ibyo bintu bikora gute kugira ngo business yacu cyangwa se ibikorwa byacu bya buri munsi by'ubucuruzi birusheho kugenda neza. Ntabwo ari ibyo byonyine ni ibintu byinshi nawe watekereza mu bucuruzi abantu benshi batazi ariko nyamara bakwiye kumenya
cyane cyane ko turi kwinjira mu kinyeja na cy'ikoranabuhanga, aho mu myaka icumi iri imbere uzajya usanga ibintu byose biri gukorerwa kuri telefone cyangwa se kuri murandasi. Iyo mpamvu rero twashyizeho urubuga rwitwa Isoko Magazine, ariko rukaba rugamije navuga ngo ni nka business magazine, ni ikinyamakuru cya business. Ntago kirebana n'ibigendanye na politike, ntikirebana n'ibigendanye n'andi makuru ari out of business. Niyo mpamvu mubona ahangaha hariho entertainment, automotive business, consultancies, economy, zadushyiho n'ibintu bifitanye isano na economy, education na training, ama event, ubuhinzi, byose IT, manufacturing, n'inganda, digital marketing, kwamamaza, shopping, ubwo ni amashops, abasha kugira amashop, abantu bafite amashopu atandukanye bakaza bati munkorere ikiganiro, munkorere article kuba wenda mfite shop yo gucuruza inkweto, kugira ngo nanjye bimenyekane aho nkorera hariya wenda muri downtown, muri KCT, muri nahandi nahandi, cyangwa se ikigo cya banki runaka gishaka kugaragaza serivisi nshyashya cyabonye, bityo tukabishyira kuri urubuga. Twibanda cyane rero kuri serivisi runaka, aho twibanda gukora ikintu bita step by step, shaka kuvuga ngo buri ntambwe yose watera kugira ngo ikintu gikorwe. Mbaye nk'urugero, tuvuge banki runaka, turagiye baratubwiye bati wenda turashaka kujya bishyura wenda kwishyura cyangwa se gukora iyi serivisi runaka, niriwe njya kuvuga iyo ariyo, ariko turagiye ngo mudufashe kugira ngo mubabwire ni iyihe ntambwe iterwa ku yindi kugira ngo iki kintu gikorwe kandi kirangire. Iki rero tubasha kukivuga neza, kikagaragara mu nkuru, tukagisurinya rwose mu buryo bwiza kugira ngo uzabisoma azabashe kubyumva. Turabasaba rero kugira ngo mugane ikinyamakuru, mutubwire ibindi mubona twashyiraho kugira ngo murusheho kubona ko serivisi zanyu tuzitayeho kandi tugamije kuziteza imbere. Angaha twari na article ni step by step y'ukuntu wamonetiza YouTube channel ukora mu gisata cya health and beauty. Ubwo ni ukuvuga ngo hariho n'ubundi bwoko nyine bwa business zaba ziri gukorwa. Murakoze rero, turifuza ko mwatugana kuri izo mbuga zose twababwiye, ukarenye www.isokorigari.com, www.isokorigari.tv, www.kazinikazi.tv, ndetse n'urunguru rw'Isoko Magazine arirwo www.isokomagazine.com. murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Uwashaka ko tumufasha yaduhamagara kuri 0788 21 75, cyangwa kuri 0788 20 47. Duhamagarira cyane abafite business nshyashya bifuza kumenyekanisha ko nabo batugana, ndetse n'abafite izisanzwe ariko bashaka kugaragaza n'ibihe bintu bishyashya bindi byagezweho, bashaka kumenyesha ku bakiriya babo, namwe mutugane tubafashe kubikora. Murakoze, mugire ibihe byiza, mucuruze, mwunguke. Amahoro y'Imana abane namwe. Bye bye.